bakadezi ngo bakadezi nta mwuka w'Imana ubabamo nje mwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga sema amen ndacyagaruka kubyanditswe ngo ngaruke namanja kuri mugono muri kabembwe mu bibogo ahantu hose nari nshumbye ndababwira ngo ejo tuzahunge ejo anava marsh hadasigaye numwe muzankurikire twinjire ndobo pani bintu byo gupapira ko turapapira ko turapapizwa n'isi isi yadupapije ko turapa twavuye imbumba kanwa twavuye imbumba kanwa umwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga utagira uwatinya kubera iki sema amen ni ugenga ibihe ima umwuka wera ni ugenga ibihe mwanditsi yaranditse ngo azanyuranye ibihe aza kuzana ibihe byiza mutagiye inama ibihe bigasubira kandi bikabikwaka mutagiye inama sema amen umwuka we n'umuyobozi sema amen n'umuyobozi w'ikirenga ntagira uwatinya ntagira ubwoba kuko abantu buhaguruka iyo uzi ngo wayobowe n'umwuka wera umwuka wera ari muri we karakuyobora ntabwo twama tugenda ngo tumare gushika amaze turaririmba namuze gatako habe nijoro ku wa gatandatu twari tumaze icyumweru gatako aratubwira ati narose badufunguye niko warose ati muze si uko turi kumwe n'umuyi ariko tuvuga ati twafunzwe ariko mwebwe ni sawa hatinjiye nafunganwe n'umwana kandi dayiroga yari dayiro nyine ngo waje kuba ku wa mbere ati nimuwajane mu mpimbo birashise muze ko wavuze ngo warose baturekuye none iby'impimba bibaye gute turagiye baratujyanye ariko banza kuducisha harya muri vire ngo bamare bamava ngo baterefone yose muyazane iyanje nishyira mu isobese komere ijambo ry'Imana amashimishe mushumba amaze kwatsa umuriro ibyo ndi buvuge simbaye mbimenya ndacyari muri bwa buyobozi ye kimwe nigeze gusimba tondagira ku ntebe noneho bashumba barambaza ngo se nari ko nshaka iki mburi cyo nari ko nshaka nyine nari nanezerewe abayobozi ba gahunda mbafashe gato tazaza kudukoshera twicaye aha nta muntu ugomba gusaba mikorofone ntuzi yavuye ntuzi yari ntuzi bimurimo ntuzi namara buriya kuvuga n'ubuhanga indongoramvugo ni ikintu gikomeye cyane umuntu mikorofone ngo natere haleluya tera haleluya nimba usabye haleluya tera haleluya reka andi makomantere yihorere kera uko wavuze ibitari byo ibyo rero njyewe nzanjagamo ntimwavuze ngo twaje kwiga hari uriya mumama wavuze ngo aza atera haleluya ngo akaza yumva kiramuturuka mu bitugu naraye mpumiwe ngo nyuma y'ukwezi ngo akaza yumva haleluya kirumvika iriya nagize ubwoba ese nawe niko none rero
umuka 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 n'Imana umuka n'Imana kandi Imana n'ukuzikora ndaza kubaha akantu kamwe ko gutamba ariko haraza nk'abantu baki abandi muhwerera mu ntebe ta muntu nemerera kuza hano muratambiraho haraza abantu nk'umunani nabigambiriye kare mbere ku buryo ndacatamba ariko iyo nabonye byabaye gutya nzambireka ninje muto muri aba bavuga butuma sindi na muto ahubwo ndi muto hasi ni turi muri bamwe zangemwe bavuze mushumba birashoboka ko atomenya ariko nakoreye mu Burundi imyaka 14 natekereje ibintu imana ni gitangaza kubona nicaranye nawe iruhande rwe nukuvuga ngo nageze mu nanje nari umushumba ariko kumwegera narinze mva mu Burundi ntarana musuhuza none narebye ndavuga ntuku mudaheranwa turicaranye kubyara ni kwiza ariko Imana ishimwe ko ndagiriwe icyizere ngatumirwa kugira ngo tubane bashumba abanyamasengesho Imana ibaheze umugisha ndaza kubaza ibibazo nka bibiri kandi mubire kubera ko twaje kwiga hariwe abantu kandi bazakunda kubimbwira ngo ariko nawe urakabye si ugukabye natekereje ise ninde muntu mu rubyiruko ndeka mbanze nsome mushumba yaravuze ati nta bintu byo kuvuga ibintu byinshi umuntu atarasoma ndigaruye nabonye ko abaroma nzani nkosorwa vuba cyane nibutse ko ya mushumba yabivuze hatu umuntu azavuga ibintu atarasoma uko nugira gute reka mbifate nyine abaroma 8:14 Mariko ni cya gice cya mbere murongo wa 12 abatesalonike ba mbere 5:19 reka nsome ariko noneho urya musore wacu wayo usoma araza kudufasha abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana Mariko igice cya mbere 12:13 mwuka w'Imana aherako amujana mu butayu 13 amarayo minsi 40 ageragezwa na Satani abatesalonike ba mbere rwandiko Paul yandika abatesalonike ba mbere 5:19 timukazimye umwuka w'Imana taravuga ibyo nari nshatse kuvuga batubwiye kumwuka gikora n'uyu munsi kandi mu byukuri akora mu bintu ngo byose kiriya kintu nacyo kibaye gisha ariko kandi ni byiza ko twigishwa n'abantu bize n'amashuri asanzwe kera aba bamuzehe iyo bavugaga amagambo amwe hari igihe watekerezaga abantu bataruzura umwuka ukibaza atari ko ibi bintu birashoboka ubushize nabwiye abantu tukiri mu cyaro ekografi yarahabaga yari Yesu iyo umubyeyi yabagaho akavuga ngo reka ngo bamusengere ngo babaze ngo isikiri mu ndaniki buriya tekinoloji ni nziza ariko iri kwirakuraho ibintu bimwe bituma tutakimenya imbaraga z'Imana umubyeyi akaza ubushize nariko mbibabwira mu gitondo muhanuzi umwe muzengo ni Kabunda mu Kristo yaje mu minsi ishize yaje kunsezera ngo agiye Kigali none araza ngo dushike turicarana kibanga usengera uyu mubyeyi nyina agiye kwimuka harasenga ngo arangize aramaza ngo use mubyeyi ufite abana bangahe hati babiri hatoya hatu ni batatu nda mfite abana babiri kandi nanje nyine nkamenya ko afite babiri none ngira nk'isoni nanje ndavuga si uyu muzehe yibyagenze gute uyu mubyeyi ndamwira ndu uyu mubyeyi afite abana babiri
ati ni batatu tese batatu bavuye atuwundi ari munda ati kandi ni umuhungu mbaze wa mumama nanjye sinarimbizi ndize mada uratwite ati ati ndese wari waje kwa muganga ati nagiye ndese umwana ufite munda ni umuke ngo ni umuhungu gutyo umwuka ni ekografi ariko simbabwiye ngo mureke kujayo mujyeyo ariko nuwoja hari umwuka yovuga mushumba yavuze ku imodoka ariko kira kintu buri yo kivuga umuswa umuntu utaraciye ku ishuri kamuze bo kwa mabavuga bati ibyo nibikurimo imodoka imodoka motere yo kwanga kwaka ngo uyisengere ngo iyake sema amen bantu bize shimi iyo habavuga tuko nguko mwaraturangirije twebwe tutaragera kuri mwararangije iyo mwamuvuga mukavuga ibintu bene ibingibi biza biryoha sema amen bwana yesu asifiwe umwuka wera umwuka wera nta watazakoreramo mbanze ngaruka mbabaze rero kibazo naringiye kuvuga ariko turacyatamba inani muzamusoma bibiliya kandi hari mikinira ahangaha nta mikinira ninde muntu butazabwira adasomye bibiliya butazabwira buri munsi butazabwira kuva ku wa mbere ku wa kabiri kandi nabigambiriye ko bari buze kubasengera beni kunguku kanyuzaho mana muri mfura aha turi mu kuri twaje gufundisha kera ngiri ku ishuri nageze niga nga psikoloji niyo nakundaga na pedagoji metodoloji ziriya za metodoloji narazikundaga na filozofi narayikundaga nkabisoma na ruha numva umutwe urarusha nasoma bibiliya kamasa naho nda ukamuba pyu kamasoma ngasoma nk'ibice nk'abirindwe kandi nkaza numva umutwe umeze neza namara nkaza nseka ntabwo nigeze nsoma matematike ngo nseke bibiliya niyo yanse niyizi nsetsa hazaba iyo nsoma icyanditswe kamaseka ni wenyine ngaseka uwo nigeze guseka ndi ku musozi umugabo umwe arandeba ariko mpaye ngenda mbwiriza nasaze ntayimbwiriza umugabo umwe arandeba nanje ngo nje gukanguka ndamubona ngo noneho nama nifata ngaho nta kintu cyabaye araza ngo amara arambaza ati se ko mba mbona uri muzima ariko nkabona uwakora iby'abasazi ntisibike hatese kurivugisha tinare ko mvuga ubutumwa ngo subwirize iki tikirere nagiye muri Kenya banima kubwiriza amezi 9 none ubu niho nabibonye ngo buce umunsi umwe namangenda mu ishyamba hari ibiti ndategura isomo neza ndaritegura ndaripanga ngo mare gushika mbwira Imana ngo ibi ni ibiti ariko ni abantu nabuze iyo mbwiriza ko ndaka mu mutima sema amen ko ndumva ijambo ryuzuye nabuze abo mbwira ndabwira ndi haleluya numva ko bivuga ngo amen bwana yesu asifiwe amen tingiye gusoma ijambo ry'imana mu ntega amatwi umwuka wera nta kurwanira ku gatuti n'ibiti bizabyumva sema amina umva ngo ubwire nibashake bazakakwime uzuje mu ishyamba imana izahagukura yakuzamuye sema amina hasiho nageze ndamba kabiri mu ijoro njenyine apana njenyine kabiri namara ngasenga bugaca kagira gutya
tasentega munzu habwira wacu ne uri ruhuka twageze dusengana na madame yarataragera ku rwego nyine bene urunguru nka rwiza rwo kwihangana twasenga twamara gusenga amanti ryamaka aya wararangiye ndatangiye kankagira guhuye namara ngafuka amagasenga muzamu maria amasata tumuha musenga ayaye nimuvuge ngo ayaye masaha aya aragoye kandi aragoye nyo noneho rero tugomba kubazamura mu gusoma ijambo ry'Imana tugomba kubazamura mu gusenga sema amen ugafukama amasaha atatu ukaruha ukaruhuka ukaruha ukaruhuka ni zombaraga ni umwuka wera sema amen agira ibisabi utunga ukabaho tusubira inyuma ntunanirwe muzehe watabarutse muzehe kamburisha yaravuze ngo imbaraga yakiriye muri 54 ngo nizo mbara icyo gihe twari mu 2013 ngo nizaga ifite ibyo kurya by'umwuka wera ni ijambo n'amasengesho bitabayeho muriya twararirimbye naratambye kugeraho abantu bahoraga baza ngo baze kureba uburyo nza ntamba bakaza kundeba byarashize ikitarashira ni ijambo nimusome ijambo ndavuga umwanya muto navuze ngo nzavuga uburyo umwuka wera ari umuyobozi w'ikirenga nibyo ngiye kugarukaho umwuka bari abantu nk'8-9 rimuze bari wa musore wacu wa hoteli nirimo turatamba turamba twirukanka akangiringiri nturirimbe cyane ngo utware umwanya oya ubwire akamorso nibamara bamacuranga muri muzi mwihute abantu nga ariko n'undi wese uja gufatwa n'isino mu buse oya sino mu buse gira vuba vuba harya wa gira vuba vuba mwuka wabafashe bose yemen singira umuntu pagari fite inyota yo kuzana imbere oya nanje ndabarekuye sinjugiye kubabuza wumva wese yamerewe neza ngo aze dusangire hano gutamba aze ngawe papa kandi ubwire vuba vuba ai baba we wani tumu samombi tabitu byose kwa ushirika we
Hallelujah! Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah! Mbabwire sheke mwagize. Biriya nabikoze kugira umbereke esheke. Sinje wasabye ndirimo. Sinje we komanda. Ninde wankurikiye? Mwasigaye muhamugira gute? Twabimenye. Timwambonye. Mwariko mureba. Mwariko mureba hasi. Komanda zabaho. Sema amen. Ariko. Murankurikira. Curanga vuba vuba. Kira vuba vuba. Amushira muha. Numuyobozi w'ikirenga kubera iki ari umuyobozi w'ikirenga kuki imana nuko twavuze ko mwuka wera ari imana Yesu agiye kugenda aravuga ngo simbasiga ubundi kudatunga umwuka no kuba wenyine sinzabasiga mwenyine kudatunga umuyobozi w'ikirenga uburi wenyine baca umugani ngo uhagarikiwe n'ingwe ngo ajavoma kandi akavoma amazi ashongoye nigeze igihe kimwe uriya witabye imana rurwanya intare twarabanye mu nzu ku gitanda twiga mu ishuri ariko we yari mukuru none akambira ngo se utundi utume twagiye tumara ubwo bakambira ngo se ngo nkwigishe uburyo ubwo babuza bushira ndi akambira ati genda ukine n'abari abana nyine hari kwa nundu bababembe tugakina akagaruka hamwe ngo gende kubitumwa namara nkama ngenda tutavuganye cyangorane zabaye nkama mukubita ikofi bene rirya ryiza karurwanye ntare ariko yarantere ninze yeme ya birenze kabisa kunda kugaruka kuri ijambo nanga karengane mu buzima bwanje bwa minsi yose nanga umuntu urengana iyo ngeze harengana sinzambaza aya ngo mbaze ngo amakuru ngo byagenze gute ngo bikaba gute ah
Nigeze kugira abantu mureke ndiduhunge mu muhana uko twarenganye ubwo twarenganye ntiduhunge aho bari ko baturasaga ntiduhunge turahunga gute twaturengana abandi baba barasa nanje mfite inkoni inkoni nyine bene iyi inkoni y'igiti nasenga imana ndimana tutabane kandi burya inkoni si ukundi zitera umutima niyo ya mbere inkoni bene y'ikibando nziza umwuka ntaho atazakora ni umuyobozi w'ikirenga iyo ufite umwuka wera aho ugeze hose kubera yuko ari umuyobozi ndaza kubivuga uyobora ibintu byose mushumba yabivuga umwuka wera ntaho atazakorera nta kibanza atazakoreramo nta karere atazakorera reka mve gukoresha ingi ariko kera nari mbonye mwana akiriye erega bavuze ubutumwa ndandangura amajwi birakunda umwuka wera iyo ari mu muntu ntaza yigana abantu aza yigana imana muri iyi minsi abantu bari mu kutubwira ngo nitubiganaho kwigana imana abantu bari mu kutubwira ngo nidukore uko bakora ntibatubwire ngo dukore uko imana ikora iyo wagendanye n'umuntu sirarimbabwiye rwanya intare twageze tuvugana akaza akambwira ati habaye ikibazo none dukora ikintu ngahe mbwira icyo dukora nigeze gukora akantu kamwe nyine kububabare ndagenda ninjira ndobo mushike ndarigita ndazimira kandi ndobo n'ishamba nta muntu muzima wurinjira wenyine tawe ndababara nari nagize ikintu cyambabaje ndababara icyo gihe ariko nabyo nyine ntana mpamvu yo kugira ngo ntacyo ngo ndabitinye ni igihe hari ubwoba muri 96 none ndasenga ngo nsenge numva umutima urambwiye ngo abantu bose bazashira aba bantu bazapfa bashire ndi jenyine none se ndagira gute umutima urambwiye ngo nje gushaka inkotanyi icyo gihe bari bataraza nta mpamvu ko abantu bazapfa barashira nta mpamvu uganire kangahe nta muntu twagiye inama ntawe twavuganye nabwiye madame ngo ndagiye njyewe ndagiye abantu ntibopfa bose gutya turi abagabo nushike ndarigita ndagenda ni amanyoba ndagenda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ngo zigere ndavuga ntibyanze nama nicaraho ngo aje kuba nka 3 imvura iragwa isi irashira ngo aje kuba nka 9 z'ijoro mbwira imana nti imana nti wabishatse icyo gahe nari naruyu nyine nti wabishatse none ndagusaba ikintu kimwe aho nanyuze simpamenye unyobore ako imana iragahoraho sema amen Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eh!
ishaka ry'Imana biba no mu ishaka ry'umuryango ry'ubwoko mu mutima bizabizanwa n'umwuka wera nta muntu ugira ishaka ry'ubwoko adafite umwuka wera ntawe saa kumi nini nama ngenda gutya gusa ndagenda kaza numva umwuka arambye ngo ca kagenda gutya gusa mwongere gutya mbona seruse muri irya nzira nama mbwira Imana nti data ndagushimiye ibisigaye uzakorane natwe aba bantu uzabarinde ntibagashire nyagira gutumva munsi bafata kwa matara abantu bahazi bafata abantu bose mpamagara abagabo bose kandi nari mutoga nari muto ariko umwuka wa Yesu Kristo ngo amare gufata abantu mpamagara abagabo utwari benshi nka 500 ndabwira nti mona bari abantu barashira mbaheza umuti bati uduhe nti noneho nti aba bacu bazabasa naho ako bakaba ako mugakuye urakupesha dushire ku rutugu ndabaje imbere nimara kubaje imbere tiyagira umuntu usubira inyuma tiyagira umuntu usubira inyuma nasenze ko nduva umwuka wayubira niturangiza turatera karuru ntituburabo dukiza bari abantu bafunzwe ntibaramenya amakuru ko bagiye gupfa nituvuze induru baraturasa niba turasa abantu barasohoka bahunge bama bambwira ngo ntimuza mubona ngo bakadeze nta mwuka w'Imana babamo nje mwuka wera ni umuyobozi w'ikirenga sema amen ndacyagaruka ku byanditswe ngo ngaruke nama nja kuri mugono muri kabembwe mu bibogo ahantu hose nari nshumbye ndababwira ngo ejo tuzahunge ejo anava marsha hadasigaye n'umwe muzankurikire twinjire ndo pani ibintu byo gupapira ko turapapira ko turapapizwa n'isi isi yadupapije ko turapa twavuye imbumba kanwa umwuka wera ni umuyobozi w'ikirenga utagira uwatinya kubera iki sema amen ni ugenga ibihe ima umwuka wera ni ugenga ibihe mwanditsi yaranditse ngo azanyuranye ibihe aza kuzana ibihe byiza mutagiye inama ibihe bigasubira kandi bikabikwaka mutagiye inama reka mbasome icyo cya mbere Danieli igice cya mbere n'umurongo w'umunani turaza gusoma kandi Abagalatiya bice 5:16-17 hasome banzu banze Abagalatiya wa musomyi ari hafi hasome Abagalatiya igice cya 5:16 mwuka wera ni umuyobozi w'ikirenga kuko niwe muyobozi uyobora ugenga ibihe niwe ugenga ibihe umwuka niwe uzu utegeka ibihe niwe uzuzana ibihe byiza bikakugeraho bigasura bikakuvaho kandi haba n'ubu zamvuga iki kintu narwaje umwana imyaka 14 niwe wari imfura yanjye imyaka 14 kandi namubonye naho nasenze ngo imari Imana iramumpa twarasaga pe nanjye iyo nashakaga kwireba niwe narebaga imyaka 2 y'ubuzima bwiza ngomare ararwara arwara imyaka 14 ibiri niyo yagize ubuzima kandi yitabye Imana afite imyaka 16 yitaba Imana nibirya ni mugoro ba wavuze wayivuga none nkibaza igihe kimwe isemana ubwo nzoza mbwira abantu ibyo kwizera nzoza mbwira abantu ngo ugire imbaraga ikamini horere ariko nagera mu rusengero bapfa kugira uti kazanumva kerane umugamwe yigeze kumbwira arambaza ati si kunza nkubona unezerwa ufite ikibazo umunsi iki kibazo cyakemutse uzanezerwa gute ndamubwira ngo uzabikwereka yakize ko nawe yari yambwiye ko utari kwiza nyine nuko kose kugira ngo aricyo yari yamfashije nk'umuntu yobwira undi ngo ni ngo uriya suriya wacu wari uvuze nawe ko bya nawe ntibyari bimworoye soma da sobanu soma 5:16 Yeah!
ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko ari bwo mutazakora ibyo kamere irarikira nico ge mutazakora ibyo kamere irarikira 17 kuko kamere yego irarikira ibyo umwuka yanga yego kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga kuko ibyo bihabanye ngirango banzureke gutyo nimubona tubivuze gutyo birasa n'ibitokumvikana ariko mushumba yabivuze twakagombye kuza tubaza ikintu cyose umwuka cyo gituma Imana yari yarabwiyeyo abanyisiraeli ibwira Yosuwa ngo ntugakore ikintu utambajije nuja ku rugamba umbwire timamona isi ifite impindo tutoshobora reka nkareka ko nimba ari umwuka umbwiye ngo nkareke ni nkawumbwiye ngo ndeke umwuka wera niwuje ugenga ibintu byose mushumba yabivuze Daniyeli bati ndusenge Daniyeli ati ndasenga Daniyeli bati abafandi bafukamira ibigirwamana ati njyewe simfukama bati lelelelelele bati we ati njyewe gana nafashe umwanzuro inzu umugenga w'ibihe inzu umugenga w'abantu abatware n'abakomeye inzu uzubategeka ndamuzi neza uzutegeka ibintu byose bikamwumvira umwuka wera niwe utegeka niwe mugenga w'ibyo tubona n'ibitaboneka sema amen amen batu wewe ni bikite ariko mureke mbabaze mu byukuri mumbabare kuvuga gutya nanjye ndi mukubona yaba ziriya ntumwa zari zigarutse ngo zidufundishe turi kumwe kuko iyo ndekereje nza nibazise Danieli koko ubuyobozi bwari bumeze nk'ubw'iki gihe bwari butyaye nk'uku bavuze ngo abantu bose bapfukame ikigirwamana ngo bapfukame Daniyeli asigara ahagaze mu buyobozi bo tubwira ngo turyame gutya twoza dutangurana ndababwiye twotangurana umuntu akazari bataza kumbona ko nije wasigaye wanyuma Ese uriya mwuka ndi mukwibaza mwese muri iki gihe ejo bundi numvise baba bavuga ngo tekinoloji yaje ngo ibintu ngo amarobo ngo niyagiye azoza asigara avuga ubutumwa noneho bayakoreshe bayatuma ahantu ashika abwiriza ubutumwa irobo kandi woyica ese turi kumwe robo ndi woyica ntiyaribaje semana robo ukwira dutsimbuye ngira ngo wenda nuko ntariga cyane ngongere kure mbanze mbe nkutekereza niko nza mbanza robo igiye kuzozikora twebwe tuguma ha robo igende izenguruka ese uko nugutinya ngo batatwica neze nukugira ngo ubutumwa bwihute ariko barava batagashika tumvikana mu butumwa tuzoza dutuma robo gayo nayo ko bazayigira tukiza amagara tutazofigiye imbere y'igihe nereka nibyo nitugereraho tutagera nibyo biba bindi mushumba yavuze imana yigeze kudutumika irumbi muri mayi iradutuma inzira imaze umwaka wose ntawuyicamo imana iradutuma ngutse kubabwira ko bafite agatima kuza kudutera turanga twangira imana turayibwira undi ukaza ushukana genda ntahutaba ugenda ubabwire wenyine urabishoboye ntaho tuja turagenda ukwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri ukwezi kwa gatatu ukwezi kwa kane ukwezi kwa gatanu kwa gatandatu imana iratubwira ngo ndagiye mwitege ingaruka yanje ndababwira ndiye iyi mana yashatse ko dupfa tugiye abasirikare bamwe bambwira nari reverichuge barambwira ngo nusubira kugarurira ijambo tuzakurasa ejo
ngumuce nyuma y'iminsi ibiri ndagenda kare shike mbugira komanda te narinje mumpamagara bacu turasa kuko kuwa gatandatu tuzagenda ikirumbi ndabazana umare kubazana ntagira gavuba vuba turase vuba na ubundi nutureka tuzagenda icisino harambwira te serve ufite ubwenge buke kugeza ku rugo rwego ibyo mwuka ibyo mwuka ndi bizabyumvikana kubanya mubiri iyo mvugo ndi bazabayumva sema amen bibira yaravuze ngo abanyamwuka ndawuze ubarondora ariko bo bazabarondora abandi nitwe tse tumenya abisi ndi bazabatumenya imvugo yacu araninginga arasobanura ngo buce namantu mu muntu tigenje kwandika wandikira ababembe ko tuzasa bamenye namakuru tugende babizi aragenda mushikarandika mwamare kwandika mu gatondo mushike komandara tugratise mwamashe ntwayo turagiye hari mu gitondo cyo kucumwera ndasezera madame turasezera nababyeyi bararira nuko ndi musigane neza nyine nimba ari mu ijuru ariko akazi ngiye kugakora tugratise byo muntu mushike tuvugana na komandara tugratise none hore ndabona mwana niranye byarangiye ndabaha ko muri barindwi grenade zirindwi mwitwaze ntiyaburuja kurokoka ndamubwira ngo ndikerese twasiga bibiri tugifite bibiri titwajana grenade tibizabijana grenade na bibiliya bibiliya yonyine si grenade ndamubwira ndibikarika arande wayamava ngo ipfungura umusazi ngo nda mu gitondo saa kumi n'imwe anava marshe eze turi kumwe umwuka wera ni umuyobozi w'ikirenga uzi ugenga ibintu byose aje agenga ibintu byose n'abicanyi sema yene amen bwana yesu asifiwe haleluya sema tena amen ubwo bwoba n'ubwiki we uri mu kwikanga injangwe n'imbeba ngo utegereje imana we utaramutse abantu ngo barakubwiye ngo batazakujana umugisha abandi ngo bazagutera umwaka abandi ariko basha muri mubiki nigeze kuja ahantu hamwe barambwira ngo nasohoka kare ngo sindamukanye n'abantu ngo batankuraho amavuta mwumve nono nanjye ko ndashaka ngo nsiga abantu amavuta namwe ngo batankuraho amavuta yambaye njyewe sinza nkurwa amavuta ahubwo inza asiga abantu amavuta sema amen ubwo bwoba n'ubwiki wowe ufite umuyobozi w'ikirenga ugenga ibintu byose ibiboneka n'ibiterega n'abarozi niwe ubagenga ndangizaho ikirumbi torera abantu we kirumbi ngo dushike twama dusanga mu gatondo bamaye ibipanze gutya mu ruhande rw'inzira jambo mama intare za yesu we jambo ngo bagere gutyabona turaserutse ikirumbi abantu bahagaze ku cumweru nje ubwa wari umuyobozi nje wari revera abandi bose bari abakristu banje nje wari ufite briefing ko nzozangira ariko muzozamubwira ngo bashike bati batuzaniye imineke ngo turye ntoya ateze kubereka indi mwoba mwashizemo imiti nta bindi byo guca hirya nta imana ndi yatubwiye ngo turye iyi mineke yanyu tayo turye twebwe turashaka ngo uciye mu rusengero vuba vuba kandi twaje twiteguye gupfa icyo cyo turaciteguye ntabwo badufite turababwira iby'Imana yadutumye nimumara mutwije tangorane baba kubisingo maturinjiye shike turaririmba turatamba turasimba sema amen ipendo bararivuza ngo tugire gutya tubona uyisengero twaturirimba igiswahili abantu bose barahagurutse bateza amaboko gatima karambwiye ntiti rwipfuye ubwo abantu bateze amaboko nabo uko twafatanije sema amen turangize turavuga ndabwira nti mimi ni mucungaji wa mugorore mungu ametutuma hapa tuna mambo mane ndavuga rimwe gusa twabwi mungu ametuambia kwamba muna makusudi ya kuja kutuangamiza ndivyo mungu alivyotuambia sasa watu ambao watakuja hawatarudi hata mtu huyu mmoja.
nta muntu numwe uyumwe uzosubirayo icyo ni kimwe icyakabiri imana iratubwira ngo igihe cy'intambara ya murere hano ntiyasenyutse imana yaratubwiye ngo izosenya aya mazu izisenya n'umusingi turicara mugabo umwe arahaguruka aravuga ngo ikintu cyamutangaje ngo aho tuvuye ngo ntibari bazi ko hoza umuntu ngo uvuge imana ngo bari bazi ko hoza umuntu gusa ufite isasu hariho abantu b'Imana ibi muvuze nta na kimwe Imana itatubwiye kandi uyu munsi ntimupfa uyu ntimupfa muzicwa ikindi gihe kitaraha asibari y'abose mpamo n'abana bacu turabaha umurongo uburyo babasubizayo babageze mu rugo amahoro Nimugire vuba turabanze mwa muhinduka murashobora guhinduka mutugire vuba ta mundu arufite umutima sino babesha nuko twatumwe n'Imana ngo turangize baduha abasore batandatu babiri imbere bandi babiri hagati abandi babiri inyuma baratubwira ngo mwoza kugira ingorane ngo z'abantu tutazi ngo abajane babashitse ndi kuri wa mwuka uvuga ngo umwuka wera ni umuyobozi w'iki w'ikirenga none dore ndacariho isi ikeneye ko umwuka wera akora ibitangaza isi mugira amatwi kumvuze mvuze isi ubundi hari w'isi zitatu hari w'isi planete iyi ngiyi isi twubakaho iyi si dutuyeho iyo ni isi ya mbere hariwo ni isi ya kabiri isi zayitwa abantu ubundi abantu bazabitwa isi iyo bibiri ivuga ngo nzarimbura isi igihe cyanuwa sisi ubutaka bwarimbutse harimbutse abantu naje nibyo mvuze isi ya gatatu ni isi yo mu mwuka sema amen isi rero iyo simvuze abantu bakeneye ibitangaza by'umwuka wera ako yeni musarire imana ihabwe imana ishimwe ko serende yaje mushumba uziko ndi imbere y'imana natekereje ndi hari nicaye hariya ndatekereza ndavuga se mufuma serinde muzihe hari kunda kuva dutange none uyu nyine umwuka uzuvuga murebe uburyo namutekereje none dore nguyu yaje ndakwakiriye imana iguheze umugisha azi atake ndamuzi azamenya kuwataka dore uburyo umwuka wera ari umuyobozi w'ikirenga itangira 39 n'umurongo wa 7 ngira ngo bakoze n'umurongo wa 10 kugera ku 12 hasome mwumve igitangaza uburyo umwuka wera karirimbo kamwe twageze turimo kazi ya roho ibarikiwe musubiremo kazi daima kazi za roho zibarikiwe kazi za roho daima mimi nabarikiwa wewe wabarikiwa sote twabarikiwa na Bwana mimi nabarikiwa wewe wabarikiwa sote twabarikiwa na Bwana Sema haleluya. Haleluya. Kazi za roho zibarikiwe. Hapana kazi za mwili. Hapana imirimo y'imitekerereze. Imirimo y'umwuka wera. Sema amen. Amen. Kandi umwuka wera akorera muri twebwe twese. Tangiriro kazi za roho zibarikiwe ranga mutima apana imirimo y'ibyo dutekereza imirimo y'umwuka wera sema amen n'umuyobozi w'ikirenga hariya mu rundi bigeze kudufunga ariko badufunga baba bashaka mudaherana none bafata abazi pastor Manase
baramufata bababwiye ngo bamfate ngo bama banambutse noneho bafata Manase ngo bafate Manase bamugejeje mu gatumba baramaze ate se witwa nde ati nitwa Manase nkunda batwara ati nde ati Manase adeze nduri mudaheranwa atoya tuwe tuje tugusubizeyo turashaka mudaheranwa noneho ariko bacu bakabampamagaye ngo babafashe ngo barabajyanye harya mu kigobe ndabyuka mu gitondo rero ngiye kubareba njye ntibari bamfashe ngo ngere mu nzira madame arampamagara ati bagezaga hano baje kumfata babwire ntibagukoreho ndaje umuntu wari undwaye arangarura namanze mumare gushika barambwiye bati turashaka gusaka mu nzu muzane urwandiko bati si urwandiko zane urwandiko nimwinjira muri iyi nzu kampayi koma nungucheza ahangaha bararuzanye nimwinjire rero busake barasatse ngo barangize batoke injira mu modoka ngo nijarya hejuru simpaje baturahaje simpaje nimba mushaka ingorana ahangaha abantu babaje ndaba nimba mushaka nimba muta bababwiye ngo nine mudaherano muranze ariko ndabereka sinje hari induri irabaye bati none urashaka unje he ndaje hariye imbere kubera ko twari tugize umwanya nyine twandabwira ndi harya rero ndi mumbone gutya ngana n'izi karate nimba mushaka intambara kimukangwe ni ngo mufite inkoho bashira ni muranzi baravuganye batari ko uyu ni umusazi ureka tumushire hano imbere turebe ko twumugezayo siko kongera na gutya turagenda ngo bushye sema ame umwuka we n'umuyobozi sema ame n'umuyobozi w'ikirenga ntagira uwatinya ntagira ubwoba kuko abantu buhaguruka iyo uzi ngo wayobowe n'umwuka wera umwuka wera ari muri we karakuyobora ntabwo twama tugenda ngo tumare gushika amaze turaririmba namuze gatako habe nijoro kuwa gatandatu twari tumaze icyumweru gatako aratubwira ati narose badufunguye niko warose ati muze si uko turi kumwe n'umugi ariko tuvuga ati twafunzwe ariko mwebwe ni sawa ati nje nafunganwe n'umwana kandi dayiroga yari dayiro nyine we ngo waje kuba ku wa mbere ati nimujyane mu mpimbo birashise muze ko wavuze ngo warose baturekuye none iby'impimba bibaye gute turagiye baratujyanye ariko banza kuducisha harya muri vire ngo bamare bamava ngo baterefone yose muyazane iyanje nishyira mu isoresi nishyira gutya bati wewe yawe iri hendeze bababwiye ko nigira muzamupfa gusaba umuntu ibintu adafite ngongo tuba turi umwuka wera niwe wa mbere ese turi kumwe sema ame ndayinjirana nyabunani mbwira bacu nti ndayinjiranye tuku tekinike zose turazikora kubera ko mfite telefone turaririmba turasenga mu mwanya bahamagaye wari representant legal aragenda jamu ngo ajemo none ngo ashika baramuvugisha aragaruse ngo agaruke bavuganye bahamagaye na muzega atakaragenda ngo agende arambira ngo bavuze hejuri ibya peve nama mpamagara umuntu tihute vuba uzane peve irya peve ensemble uyizanire hano ko nitegura ibyo ari byose nanje barashobora kugira ibahati mbi bakampamagara ngo ishike gutya baba baravuze ngo ntihagende undi wa gatatu nama ngende mushike nicare na procureur nyamara ngo wese uranzi nicyo nashyitse mubwira tese uranzi ngo wese ngo mbe nani ngo ibyo kukumenya ngo ubizanye gute ndamanu makubwira nje ndi umukozi w'imana niba ushaka ko ubuzima bwawe bubaho n'ubw'abana bawe n'umugore udashaka gupfa kandi ntirwari urwenya ndamubwira ngo iri ahangaha ibihaye bivugwa si ibyo biraha nzana rujya rwanda banza usome hano arasomye ngo amare gusoma none wewe uri mu biki ubu nyine niba ushaka kuba udusohore arande ariko
ngo nari meze nguku kwindare nari mbabaye umwuka wera zarakara muri narabwiye ngo muri Yesaya 62 ngo umwuka wera n'umurongo wacu ngo ararakara ngo arahindukira ngo arwana nabo umwuka wera ararakara ndamubwira ndamubwira ngo nzuke barambwire batese byagenze gute ndiho yaye mvuye mu meze nabi mu minota nka 30 abaraduhamagaye mu bashe Mumurasika karanga muntu mugende ndeze akaranga muntu subundi kare katumari iki kagumane umwuka wera zamara ubwoba zatinyura titwahawe ngo umwuka wiki ubwoba twahawe umwuka ezo uyu mwuka turi mukukura ehe reka nirukange mvuga irindi rya kabiri ese wari wasomye da hasome batagira bateze yabaye gute hasome hasome wiruka karindwe tangiriro tangiriro 39 n'umurongo wa karindwe usimbe wa 10 murongo wa karindwe yeah hanyuma yibyo yeah nyirabuja abenguka Yosef aho aramubwira ati turyamane yego murongo wa 10 eh akajya abibwira Yosef uko bukeye nuko abugize gute ntamwumvire aho ugera ku 12 gusa ngo aryamane nawe cyangwa abane nawe bukeye yinjira mu nzu aho gukora umurimo we yeah ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo nuko uwo mugore afata umwenda we aho aramubwira ati turyamane aho amusigira umwenda agira gute amusigira umwenda we aho arahunga agira gute arahunga arasoka kuriya umwuka wera hari yabwira umuntu ngo hunga umwuka wera kubera yuko ari umuyobozi tutada Yesu ntigeze guhunga yari uwa mbere ndagira ngo niwe wanigishije ngo yamye yiruka ngo bakitadase kandi ngo bari bamuteze ngo bamute mu gikunduke baramutangire Yesu ako yari uwa mbere sizi ukuntu yabakase mu gutya ayi Yosefu niwe cyitegererezo wa mbere niwe muntu numvise umuyobozi umudamu umuyobozi amubwira ngo baryama nakanga nta faranga tanze nta kibazo yari yagize akanga si rimwe si kabiri ngo si gatatu ngo kenshi aramuzonga hazaba ibintu nimushumba yabivuze hazaba ibintu bizonga musho wavuze ikintu tubona buriya iyo abantu bataramenye ibintu hari igihe umuntu azavuga ntabimenye reka mvuge ibintu bibiri ku byo yavuze natangaye nanjye nge yavuze ndatangara nigeze kujya gusengera umudamu ngo yarwaye aramira ngo yarwaye malaria ngo afite imbeho none ngo mare ndamusengera ari iruhande rw'urusengero ndamusengera tiyari n'umukristo wacu ndataha ngo buce mu gitondo araza arambwira ngo rega ngo nakize iyindi ndwara ntari ndwara ntumvaga ko ariyo tese inyaba ngo ari umuntu wamuriye amafaranga ngo arayaheranga ngo nageze uko mwibuse nageze nandika muri agenda uko mwibuse nandika muri agenda uko mwibuse nandika muri agenda arambwira ngo dore agenda yarashize ngo ariko wasengeye ngo numva umutima urambwiye ngo ubabariye wokira kiriya kintu natangaye gutyo ngo mare ndamusengera na mamubwira ngo shaka nimero ze umuhamagare umuvugishe ibindi birarake aramuhamagara aramubwira ngo ndakubabariye none iden dirashize akan ikindi kintu wavuze njewe cyambayeho napfushije data wacu agwa ku musozi avuye mu kiraro bari babiri barembye bombi umwe arafa nje wamushinguye nje nyine noneho urumva ko ngiri shock ubundi nawe yararembye nza kugira imana mbona arahembutse none turata ta handi muzima nja mukiriyo haba ni aba no kuvuga ngo ndire nyuma y'icyumweru nama ntoboka tukinjira mu rusengero nkarira nageze ahantu nageze nshaka ngo numve ahantu hari ikiriyo njeyo nje kurira abantu ngo bagire ngo none ngo ndiko ndaririra uriye naho ko ndaririra uriye kagenda nkaja ku kiriyo karira nunungu buce umuntu watuyoboraga amasengesho arambaza ati se mudaherana kutahura gurira mu rusengero kubera ko usigaye winjira mu rusengero ukarira twinjiye tugasohoka wayurira twaje mu gitaramo nawe ni Samson nageze ninjira gutya nkama numva gusa agahinda kumva agahinda ngo buce ndavuga se nzamuhisha ngeze ryari ndamubwira ariko nagize ikibazo ati se ikibazo nyabake ati Samson yanze kumvamo ya ata mapepe aragufasha
Fukama. Fukama ngo sengere. Twagize umunsi wose mu masengesho. Ngo amara nkura. Kijya wereka buriya hari ibintu bizabivugwa. Abantu ndi babisingire bakagira ngo nibyo umuntu yavuze gusa njewe yabivuze mpita ndabyumva cyane kandi iryo jambo yarivuze. Yari kwavuga ngo rekura. Rekura ngo aruhuke. Mukure mu mutima wawe uzamusa yari kwabivuga nkaza numva uburyo byabinkoraho uburyo byambayeho ndakira yabisengeye niba nawe ufite icyo kibazo nyine basenze kira bigera hantu Yosefu aravuga ngo iki kibazo iki nico buhungu mwabasoremo hari ibintu byo guhunga hari ibintu byo guhunga ni muhunge nubone ikintu kigaruse kabiri gatatu hunga umwuka wera ndacyaye kubwira umwuka niwe wabwiye Yosefu aramubwira ngo siga ikote iruke iruke ndasoni gukanyagwa ubyaje ikibi wahari bitse yamango agira gutya ariruka nti byamubujije gufungwa ariko mwumvise uburyo bavuze twabona umuntu ufite uyu mwuka bene uyu Mwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga ategeka byose. Mwuka n'umuyobozi w'ikirenga. Kubera iki? Ni wowe nyine gusuza utegeka kamere. Mwuka yaba nde? Yaba bishop, yaba representant legal, yaba musenyeri, yaba apotre, yaba revera, yaba umunyamasengesho umeze gute? Iyo umuntu adafite umuyobozi w'umwuka wera Nibo barya muzamubona bagwa mu cyaha abantu bakibaza ngo se byagenze gute oya uko byagenze wa muyobozi w'ikirenga nta muyobora oya kwitwa izina si cyo kikube kigufasha gutsinda imbaraga z'umwijima imbaraga z'umwijima sema amen kamere ziba mu muntu zizaziyoborwa gusa zazitegekwa n'umwuka wonyine Hasom, soma, soma ijambo ry'Imana. Ubyumve ko atari ko. Abaroma. Ibice 8 n'umurongo wa 13. Biransoze. Soma. 13. Aravuga ngo kuko niba mukurikiza ibya kamera y'umubiri aho muzapfa. Muzapfa. Ariko nimwikisha umwuka nimwikisha umwuka ingeso za kamere muzarama umwuka wonyine gusa ni uza wica kamere niwe muyobozi wa kaniwe ni uzubwira kamere ngo cecekwa buri arero nyine nanjye ngira ngakamwe nigeze gutwigeze gutumira umuvuga butumwa aratwigisha mu bantu b'Imana aratwigisha igitangaza kiraba aratwigisha ngo bucaragena ngo buce turasura turamutumira tumutumiye noneho ngo aze arigisha ngo mare yamavu undi mwamubona ngo abantu kubuha batamba ngo ibi ni ibi pirate ngo ibi ni ibi pirate ngo ibi cyose none ibi pirate ngo aya gatuti ubwiye kubwiriza None tuvuye gutamba ngo ni bi pirate. No, de presentara me atikane mbonye kera kumerewe nabi ntoya. Ariko nyine nani namerewe nabi. No ndamandi, tariko nasoza, tese ndi wompe jambo ngo aya ndaryo ngo. Atikera nakubonye tusa. Ari gusharangiza. Ngomari ndamandi ariko kumba numva no senga. Ko ndumva umuriro wo gusenga. Ate gusenga tuge nsenga. Ti haleluya. Bati amen. Timbwiye representa ko ngiye gusenga ariko nta masengesho nsenga ngiye kubwira umwene data tagurutse umumama umwe ntihaguruka mada babwira amakuru uburyo wari ugiye mu Buhinde warabaye paralize ukuboko n'ukuguru baha bategura amafaranga kaza kukuzana tugashika tugatamba ukuboko kwagororoka ukuguru kwagororoka tudasenze umusayi ugahinduka bivuge bimubwira arahaguruka arabivuga ndambwira rero tugasubira kuvuga ibintu utazi turi mu mbaraga mwuka wa Yesu mwuka w'ikirenga ikintu kiza gikubitirwa aho ngaho
aho bashumba turi mu kureka abana bagakora ibintu warangiza nguraza kumubwiririya kubitira aho ngaho niho gaya bikoreye sinza mbabwira ko nigeze guhagarika abaririmbyi 40 ngo bamare bamabagira umugambi ngo bave muri korali bamare batuma umuntu ngo aze kumpanurira ati kindi mudaheranwa yotinya ni Imana yavuze ati ariko naho aba bantu bo bose tiyoruha bumva ati we uje kubabwira Imana umvuge ko ari Imana araza ngo bamare gushika ati Imana ya mfite ibyo Imana yantumye tituje mu nzu turagiye ngo dushike ati Imana yambwiye ibintu bibiri ticambere niki ngo Imana yambwiye ngo ariko arabona ngo yabonye iri imbere ngo nzonwe inzoga jewe ati okay no ufite ikindi cyakabiri ati tibanzureke mbonye ko ibintu bambwira bigomba kwandikwa tazabyibagirwa ngo nibagirwa ya matariki ndagenda no munsi shike nsanga mu madame nagiraga inkono ndagenda ndayisana mare kuyisana madame arambaza ati se iyi nkoni uyijanye tiyari hari imbe bangiye gukubita umwuka ari cyo atazavuga aza guumurongo neza mwiza mwiza n'umuyobozi w'ikirenga eze turi kumwe sema amen ndamwinjiranye mare kumwinjirana ndakinga ndivuga icya kabiri ati icya kabiri Imana yaravuze ngo uzawita bomjo ngo uzuja mu bita kureba tese byibike ngo byo guhagarika baririmbyi ryama yama inzira zikigendwa bikivugwa ndagukubita niwe nazaniye inkono urambwira umuntu wagutumye kandi ndaza kugukubita mu mutwe inkono ikakumerana uryame utuje cyangwa umbwire atereka nkubwire yarahasabwe inkoni arambwira amakuru yose n'abamutumye ndi tigenda daturakize tari kuba rugiye kumererwa nabi umwuka ntacyo atazavuga azaduha ubwenge bwo kwitegereza ikintu sema ame umwuka azaduha ni umwuka n'umupsikologe urenze abapsikologe urashobora kuvuga umwuka akambwira ngo ibavuze si byo ntabwo ari byo aya ni amahimba ni amayeri sema ame iyo tubaye sinababwiye ngo ibyo kurya by'umwuka wera niki n'umasengesho n'ijambo iyo uhaye usenga ni ukuri iyo uhaye usenga ugasenga ejo bundi umuntu umwe biriya mujumba yavuze sinabibabwiye umuntu yaraje arambwira ku cumweru arambwira ngo aranshaka ndetse niki ati ndagushaka arambwira ngo aje gusaba imbabazi ngo yarampize ngo anice ngo arahebura ndamubwira ngo mwakora nabi wanyu mwese mukaje hamwe timwumbona nyine urumva ko umuntu yakubwiye gutyo nawe ugomba kugira ikintu mubwira ntiwambona mbakure ndarinzwe sema haleluya bibiliya ivuga ngo tugose impande zose brigenina lubala trigeni fliganinia luguruganimeya silitabela semeni ame haratuzengurutse tiwo ukurikirana umukozi w'imana hanyuma ngo uzamushobora singuye aracariho cyariho mwuka w'ikirenga ejo bundi apotre yaratubwiye ko hari umuntu yamuhagaze iruhande ngo amara imodoka yaramukurikiye ngo amara arahagarara atese ni yama yinjira afite revolve ngo amara yamamubwira ati wewe reka banza urinde musoke yamasoka ngo amare yamamubwira ngo ngaherase gira vuba wewe gira vuba ateze umutwe yama ngo agira gutya yama yiruka yinjira mu modoka wowe utega wewe bazawumena niba ndamwuka ukuyoboye kuragira se ngo wokorohera umusore umwe yigeze kumbwira kandi agiye kuri agakuru naratangaye n'umwuka umusore umwe yigeze kumbwira ngo baramushatse baramuhiga iriya ruguru baramuhiga ngo buke baramufata ngo yicaye mu nzu abasirikare baraza baramufata ngo mare kumufata noneho bamusanga mwasi ngo arabwira ati mureke ganje muri ya mu nzu muwanje
Toro mwenda gira tu tugende. Nuko. Pa atusawa. Umwa mushimbe runda mushinyuma. None ngo bagere mu nzira ngo umwuka aramubwira ngo bahaye bagenda gurya. Ngo aramubwira ngo bankuhagarara iruhande. Hahagarara gurya. Urya araza aramutambuka. Uwo muntu arahari singuru gasansi twaravuganye njewe gutya ngo ahagarara gutya iruhande araza aratambuka ngo atambuke ari iruhande rw'uruzitiro ngo yumva ko umwuka amubwira ngo injira ho mu ruzitiro ngo arinjira noneho urya ngo atera intambwe agera kwabo ngo aramaze atese nkuko yobaza atese mudaheranwa ari hehe undi atese ari hehe kuse we nje nariko ndeba imbere ngo se bari kuharebera iki ngo nariko ndarebera iki kandi uri inyuma ati numve bahaye bavugana ndyamye aho ngaho ngo arangize umukura amubwira ngo va aho ngaho ube nkumanuka ngo wike hepfo muyobozi w'ikirenga sema amen za maneno yatakayo toke pa mwisho wa dunia ndio ndi mukukunda mukaza tubwira ibi kamere ni kamere nagiraga naguraga kamera yari yaruzuye kandi mba insenga musumwe muri baton banga ku mudamu umwe gicara w'umupastori mukamihingano baranga ngo ndigicara akuye ko muranga ngo ndigicara kubereka yirwagenda araragenda asubira yirwagenda aricara ngo ataka wapi ntahanga wapi aha abacha tari ko nyamara wewe igitumuzuzane no ariko ntanso ni mufite turagenda twicaye uriya mu mama agenda hagaze arara hagaze aricara batikane hano barakomerera na mada tingwi no hano bati lakini wewe unamwita takapa hapa kandi hari kibanza kiri gutyo ngo acishure wa mama marasa no numuti murambwe atabake umwe yarafite kuboko kongana gutyo ese aba ndiko ndababwira kweri ndabarwanya gute ntariko reka mfe kugira ko mukara namanegere mu ndamande suza makuru ati nataka kufusema nini ndagufata tugwe muri Tanganyika nje nawe kandi turapfuye umunsi nabipanze byuzuye tagisubira inyuma uriya mu mama aricara ha ariko turapfana nje nawe ababo bamamura ngo uyu ni mwenda bazimu kagusa kazanumba kuzanda vatekere inzira yabonetse ubwo bavye undi mwenda bazimu ndi muzima nduzuye nagize ishaka mfite akababaro sema amen fite aiwe ko numva umuko ayumbwira ngo akakarengane nakiki akakarengane nakiki ndahagarara nk'umugabo w'Imana kandi aho nari mvuye ku ishuri rya bibiri nari mu mwaka wa kabiri igiswahili cyose kirahanga wa mama yamaza ngumare na mamwegera ngwe ngo surudiye nyuma nirudiye nyuma nitakwangusha ati tafadhali wewe acha mambo ya kuangushana hapa munani mada ishara kwa kaza baba nyine baguma kuva uyu mutundi mutugane yashye ko yishye yesu yarankishije sema amen muka muyobozi w'ikirenga yarankishije ndagenda gutyo ngo aje kuba saa 11 buhabuca bageze bazana megafone abantu bose bakaza bavuga imana yabo abacu bashyiramo barahaguruka baravuga bavuga Yesu nabi birashitse none bwira abacu ntiyeme ko baravugaga Yesu nabi tinjewe gasi naraye nkoze gave sinusubiraga ngo mvuge ibya Yesu tinyamu no mukagira imana baravuga Yesu nabi nimugerageze mwaguruke bati wewe uza wita mu bintu byose none se nimwamumva mwebwe tuvuye ku ishuri rya Bibiliya turi mu mwaka wa kabiri ko turaza kuvuga ubutumwa none munaniwe kuvugira Yesu bati byihorere sindonga ngo barangize abanditsa samani tafadhali munipe iyo megafone hapa none abantu bose bararebe nagiraga umwuka mw'abantu b'Imana ndasenga igiswahili ndasenga nuzura imbaraga mvuga kundimi ngo mare ndababwira ngo Yesu hawezi kuzarauliwa mahali nilipo. Yesu ninamjua. Ninajua nguvu za Yesu, najua mamlaka ya Yesu Kristo. Sema haleluya. Ninajua yale aliyoyafanya maishani mwangu. Siwezi nikamufiche. Nitanena Yesu wangu. No, abantu batangira kugira gutya baravuga.
Nyinyi mnaweza kuangamia kama Yesu hayupo. Ndamufuka. Ndamufuka, ndamufuka, ndamufuka. Abantu bari hano. Ngomare kwihana. Muza kandi kwankomerekeje. Ndangije. Mwaravuga ngo uyu ni farisere. Tariko nagakoze. Shake be farisere ariko nagakoze abantu bihana. Ariko numva aranshumise. Ndata. Ngomare gushikana ijoro. Ndapfukana. Mbwira Imana ngo mana umbabarire nagize ishaka yuriya mama ariko ndabona nabikoze nabi umbabarire umpindure umpe kwihangana sinagize nihangana umuntu yagaze avuga kera nkabamujeho ariko nari narabwiye data niwe wanise nabi umudaherano gutunga urutoki nkabandujeho nuko ndamubwira ndi tafadhali tunaweza ukanibadilisha badilisha maisha haya niwe na vumilia Mungu wangu Imana data iranumva nawe yari kwintenguza kuzaba umushumba kuko sinari kuba umushumba uburyo nari ndeye nubwiye nsohora abantu na mambi ese turi kumwe ko birumvikana mwavuga ngo amen Yesu yaravye mu ishaka ry'inzu ya data rirandiye iyo umwuka ari mu mundo azuzuribwa mwakagira indi tugatinye kuvugira Yesu niba muvuga nabi niba avuga ngo Yesu ndagira imbaraga arasigira Yesu azatabara Yesu azarengera Yesu azarwana intambara akazitsinda narabibonye ndabizi utabizi nabivuga ukundi yigeze kutubwira ngo ndakinze ntabasirikare mufite ndakinze amezi 8 arashira tukaryama tugasinzira yakinze Musa kingura akingura tutumviye abaserikare bari tanze biranga biranga bari tanga biranga birananirana Yesu utamunza azaza mubaze atumutubaze twebwe sinovuga makuru yashimi twohamagara mushumba hari ariko shimi ya Yesu ndahise yakansoze mvugirindi rimwe iryo reka nsome gusa umwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga kuko ntazavugirwamo ntazavugirwamo ntawuze umuvugiramo ushatse urupfu uzovugire mu mwuka wera umushumba aravuze ngo yuzuye umwuka numara uvuga ngo yasibyo yo yambaye ngamwanya ubupfuye timwamwe biko wa musaza abahungu basetse ngo dore ubuhanza uruhara Herisa ngo dore uruhara babivuga muri context yo kumuseka ngo dore uruhara tugira imbaraga umwuka wera ni umuyobozi w'ikirenga Herisa ngo aravuga umwuka wamahamagara inane idubu abasore 40 ngaha naba 40 naba sirabatemagura aho ngaha uzotinya umuntu wuzuye umwuka wera uzomutinya ubuzima bwawe bwose nubona umuntu yuzuye umwuka wera tukwa mutunga urutoke haya tukarakaze umuntu wuzuye umwuka wera ngo haba nubwo azoba ari umwana mutoya ngo uzi gusenga Imana ntazagira ubwoba ntazavugirwamo umwuka ntazavugirwamo n'umuyobozi w'ikirenga uzuvuga rikijana abo mu isi bazaba bahakanira bakavuga ngo turanze nizo ziriya za manifestations ziriya zibaho Somi chandi swese nditukisoma tekangitange Matayo ibice 4 n'umurongo wa mbere Mwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga atubuza gukora ibyo dushaka mushumba ni mushumba wabivuze ejo azatubuza gukora ibyo dushaka nubwo ari byiza ibyakozwe n'intumwa ibyakozwe n'intumwa 16 n'umurongo wa 6 azatubuza Mwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga ashobora kuduhindurira uko ashatse arashobora kuduhindurira ibyo ashatse akabihindura akaguha ibindi ashaka we abakorinto ba mbere ibice 12 n'umurongo wa 2 uraza kwasoma umwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga udushoboza kubiba imbuto zihoraho
n'umuyobozi w'ikirenga uzi udushoboza kubiba cyangwa se kwera imbuto zigumaho. Nta buryo uhora mu mbaraga ubu ngubu sigaye reka nsoze sigaye numva nkomeye noneho nageze nibaza igihe kimwe kavuga isuku nzogeza imyaka 60 mbe ngibasha kuvuga kasura ngagera imyaka 65 noneho iyo mpande abasaza uburyo baba bavuga inzana amanezerwa nk'amanterega nzogeza imyaka 65 kiyaye mvuga mba mvugira Yesu inzana ukumunezerwa waranishe ejo narebye uburyo bavuze ndacyafite iminsi njye kuri 50 gutya n'utundi tungahe none abasaza bakaba bavuga tukanezerwa Imana ihabwe icyubahiro ndacyakora ndacyafite akazi Imana ibafashe Imana ibaheze umugisha amen.